Bavandimwe ntumwa z'impuhwe z'Imana namwe inshuti z'impuhwe z'Imana tubahaye ikaze muri iki kiganiro ku mpuhwe z'Imana ikiganiro mugiye kugerwaho kugezwaho nanjye Padiri Honore Bahire umuntu w'umuryango w'impuhwe z'Imana mu Rwanda. Bavandimwe, tumaze iminsi tugaruka ku butumwa bw'ingenzi bwa Mutagatifu Mama Faustina. Duherutse kumva inyigisho zijyanye n'ishapure y'impuhwe z'Imana ndetse n'isaha y'impuhwe z'Imana. Uyu munsi ndifuza kubaganiriza ku ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe. Ndabizi ko ari ishusho muzi, wenda iyi nyigisho mukaba munayizi, ariko uyu munsi nifuza kongera kuyisubiramo kugira ngo wenda n'abakiri bashasha mu mpuhwe z'Imana babimenyereho. Ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe, ingingo ya mbere, turahera ku mateka yayo. Bavandimwe, amateka y'iyi shusho ya Yezu Nyirimpuhwe ahera ku itariki ya 22 Gashyantare umwaka w'igihumbi 931, igihe Faustina yabaga mu rugo rw'ababikira i Plock muri Pologne. Yezu yaramubonekeye ari mu cyumba cye, maze twumve dutege amatwi Faustina ubwe abyivugira. Tubisanga mu kanyamakuru ka Mutagatifu Mama Faustina ku ngingo ya 47, akanyamakuru ka Mutagatifu Faustina ngingo ya 47. Faustina aragira ati: umugoroba umwe igihe nari ndi mu cyumba cyanjye, mbona Yezu yambaye ikanzu yera, azamuye ukuboko kw'iburyo ngo atange umugisha, ukundi gukora ku mwenda we mu gituza. Muri iyo kanzu ifunguye mu gituza hasohokagamo imirasire ibiri minini, umwe utukura undi w'ikijuju. Hashize umwanya Yezu arambwira ati: shushanya ishusho ukurikije ishusho ubona, wandikeho ngo Yezu ndakwizera. Ndifuza ko iyo shusho yakubahwa mbere na mbere muri shapere yanyu, hanyuma ku isi yose. Dukomeje rero ingingo ya 48, Faustina yandika amagambo ya Yezu Kristo agira ati: nsezeranye ko umuntu wese uzubaha iyi shusho atazahanwa. Musezeranyije kuzatsinda abanzi be kuva akiri hano munsi, by'umwihariko mu gihe cy'urupfu. Ubwanjye nzamurengera nk'aho ari ikuzo ryanjye bwite. Ibi tubisanga mu kanyamakuru ka Mama Faustina, ingingo ya 47 na 48. Tumaze kumva rero ukuntu Yezu Kristo yamubonekeye n'uburyo yamusabye gushushanya iyo shusho. Maze Faustina amaze guhabwa ubwo butumwa, yasanze umupadiri wamuhaga penitensiya witwa Padiri Andras, noneho ajya kumusobanurira ibyo Yezu Kristo yamubwiye, ariko yari amaze kurwana nabyo mu mutima, yemeza kujya kubimubwira. Noneho asanga Padiri uyu Andrazi Faustina yiteguraga amasezerano ya burundu, asaba Padiri kumusengera kugira ngo amukize, amuramburemo ibiganza, ibyo bitekerezo bimurimo bimurwaniramo bishire, kuvuga icyo cyifuzo ntazongere kukigiramo. Maze uyu padiri Andras aramubwira ati: rero usibye n'ibitekerezo bijyanye n'ishusho, Faustina ngusabye gushaka umuyobozi wa roho. Uwo mupadiri uzaba akuyobora roho ni we ugomba kuganiriza ibiganiro byose mugiranye na Yezu Kristo. Padiri rero amaze kumugira inama, Faustina ajyana icyo gitekerezo, none intambara iriyongera. Hari gukora ishusho, hari no gushaka umuyobozi wa roho. Faustina rero arabigumana,
Nyuma y'imyaka ibiri, Faustina mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatatu, Faustina aza kwimurwa avanwa muri kuva avanwa muri kuva ya Plock muri Polonye, ajyanwa mu gihugu cya Lituania, ariko icyo gihe cyabaga muri Polonye, ahantu hitwa Vilnius, hari mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatatu. Aho Vilnius aho yimukiye, Faustina yaje kugira amahirwe yo kuhasanga Padiri Michel Sopochko. Uyu padiri rero niwe waje kumubera igisubizo, nk'uko tubisanga mu kanyamakuru kama Faustina, uhereye ku ngingo ya mirongo ine na karindwi kugeza kwa mirongo itanu na kane, Faustina asobanura uburyo yahuye n'uyu padiri Michel Sopochko. Maze Faustina amugezaho icyo gitekerezo, icyo cyifuzo cya Yesu Kristo, ariko yaje kubibwira padiri. Faustina yaragerageje ubwe, yagerageje gushushanya Yesu Kristo nyirimpuhwe uko yabimubwiye, ariko biramunanira. Aragenda yegera padiri arabimubwira, padiri aramufasha, amaze kumufasha aramubwira ati rero njyewe ndagushakira umuntu uzagushushanyiriza iyo shusho. Padiri Michel rero ajya gushaka umunyabugeni witwa Eugene Kazimirovski. Eugene Kazimirovski niwe watanze umwanya we kugira ngo azagerageze gushushanya iyo shusho. Padiri Michel asobanurira Eugene, asobanurira uwo munyabugeni Eugene ibijyanye n'ubutumwa bwa Yesu Kristo nyir'impuhwe, amusobanurira n'amabonekerwa Faustina yagize, amubwira n'ibyifuzo bya Yesu Kristo bigomba kurangwa kuri iyo foto. Atangira rero gushushanya, ariko tubwirwa akanyamakuru kavuga ko Faustina yajyaga amusura kenshi akareba uburyo iyo shusho iri kugenda yiyongera, akagira ibyo akosora, akagira ibyo yongeramo. Noneho Faustina hari igihe yaje kuyireba ishusho igiye kurangira, mu kanyamakuru kama Faustina ingingo ya magana atatu na cumi na gatatu, Faustina ngo yarebye ishusho ya mbere yari imaze gukorwa, ishusho ya Yezu nyir'impuhwe. Faustina ababazwa n'uko isura ya Yezu yasaga, aravuga ati se Yezu ninde wagushushanya ngo ube mwiza nk'uko nakubonye? Yezu aramubwira ati rero ubwiza bw'ishusho ntabwo buzaba mu marangi ari kuri tablo, ahubwo ubwiza bwayo buzaba mu ngabire njyewe nzajya ntanga. Ibi tubisanga mu kanyamakuru kama Faustina ingingo ya magana atatu na cumi na gatatu. Bivuze ko rero ishusho yaje gukorwa, maze ku itariki ya makumyabiri na gatandatu kugeza kwa makumyabiri n'umunani ukwezi kwa kane mwaka igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatanu, nibwo ishusho ya nyir'impuhwe yashyizwe ku mugaragaro ubwa mbere, kuvuga makumyabiri na gatandatu makumyabiri n'umunani. Uwo mwaka hategurwaga umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Bakoze iminsi itatu bitaga Triduum yo kwitegura umunsi mukuru, maze kuri iyo minsi itatu rero iyo shusho bayishyira ahantu h'icyubahiro, ku buryo abantu bazaga bakayunamira bakayiha icyubahiro. Urumva rero niba Faustina yarabonekeye umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na rimwe, ishusho yaje guhabwa icyubahiro hashize imyaka ine yose, mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatanu i Vilnius muri chapelle y'umuryango w'ababikira. Noneho ku itariki ya kane ukwezi kwa kane umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na karindwi, kuvuga imyaka ibiri yakurikiyeho, iya shusho yaje gushyirwa muri paruwase ya Mutagatifu Mikayire ahitwa i Vilnius, ivuye muri chapelle ya communauté igiye muri paruwase Mutagatifu Mikayire.
maze umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu n'icyenda kugeza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu, intambara ya kabiri yabaye intambara y'isi ya kabiri, maze iyo shusho ivanwa muri shapere irabikwa, ibikwa ahantu hakomeye. Iyo rero ni amateka, iyo ni shusho ya mbere. Nyuma rero mu gihe intambara ya kabiri, igihe intambara ya kabiri yarangiye, haje kuboneka undi munyabugeni, undi mugabo. Hano rero ni Krakowi muri Polonye, witwa Adolf Hiwa, mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatatu. Umunyabugeni witwa Adolf Hiwa yaje gusaba ababikira ko abakorera indi shusho nk'uburyo bwo gushimira Imana, uburyo bwo gushimira Imana. Maze ababikira bamwereka kopi ya ya shusho ya mbere ya Yesu nyir'impuhwe, maze uwo munyabugeni Adolphe ashushanya ishusho ya kabiri ya Yesu nyir'impuhwe. Kuvuga rero mu kugeza uyu munsi ku isi hagaragara ayo mashusho abiri, imwe bita ishusho ya Yesu nyir'impuhwe i Vilnius, hakaba rero n'ishusho ya kabiri yakorewe i Krakowi mu rugo rw'ababikira b'i Krakowi, ababikira babikira Mariya umwamikazi w'impuhwe. Ayo ni ayo mateka rero. Ishusho guhera uyu munsi yakomeje kujya ishushanywa igera mu makominote n'ahantu hatandukanye no ku isi yose. Igikurikiye rero, ingingo ya kabiri, bavandimwe, reka turebe ibiranga iyi shusho. Ni ibiki biranga ishusho ya Yezu nyir'impuhwe? Ishusho irangwa n'ibintu bine nakwita by'ingenzi. Icya mbere ni amaso ya Yezu areba hasi, tubyite indoro ya Yezu Kristo. Ishusho ya mbere yakozwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na kane, ya yindi yakozwe na Eugene Kazimirovski. Tuyibonamo Yezu areba hasi. Yezu areba hasi. Kubera iki? Ishusho ya Yezu Kristo nyir'impuhwe igomba kugaragara Yezu ufite amaso areba hasi. Nuko nk'uko tubisanga mu kanyamakuru ka Manfostina mu ngingo ya magana atatu makumyabiri na gatandatu, Yezu yarambwiye ati, kuri iyi shusho mfite indoro nk'iyo nari mfite ku musaraba. Kubera iki Yezu Kristo areba hasi? Yezu areba hasi kubera ko adashaka gutera ubwoba umunyabyaha. Ni nako yabigenjeje imbere ya wa mugore wafashwe asambana, nk'uko tubisanga mu Ivanjili ya Luka umutwe wa karindwi umurongo wa mirongo itatu na gatandatu kugeza kwa mirongo itanu. Yezu yirebeye hasi atangira kwandika ku butaka. Ni muri ubwo buryo Yezu natwe atatureba mu maso, ntabwo atureba mu maso nk'umucamanza udushinja ibyaha kugira ngo atadutera ubwoba tugahungabana. Yezu aturebana ubwuzu bwinshi. Yezu akaturebana impuhwe ze. Yezu mu kureba hasi aduha amahirwe yo kwitandukanya n'icyaha cyacu maze tugasaba imbabazi. Icyo gihe rero nibwo Yezu azereka amaso ye matagatifu kuri azayerekeza kuri twebwe. Amaso areba hasi nanone ni ukwicisha bugufi kwa Yezu Kristo nyir'impuhwe. Papa Yohani Paulo wa kabiri yasengeye kenshi imbere y'iyi shusho maze aravuga ati, iyo shusho ni ikimenyetso gitagatifu, ni ikimenyetso gitagatifu. Icya kabiri kiranga ishusho ya Yezu nyir'impuhwe ni mirasire. Yezu ubwe yasobanuye iyo mirasire mu kanyamakuru ka Manfostina ingingo magana abiri mirongo icyenda n'icyenda. Yezu yaravuze ati, iyo mifungo ibiri y'imirasire igaragaza amaraso n'amazi. Imirasire y'ikijuju isobanura amazi asukura imitima cyangwa roho, naho imirasire itukura igasobanura amaraso ariyo buzima bw'umutima.
Iyo mifungo ibiri y'imirasire yavubutse mu mpuhwe zanjye nyakuri, igihe umutima wanjye ukingujwe icumu mu isamba ryanjye ku musaraba. Iyo mirasire irinda abantu uburakari bwa Data. Arahirwa uzaba mu gicucu cyayo, kuko ikiganza cy'Imana kitabera kitazamugeraho. Ibi tubisanga mu kanyamakuru ka Mama Faustine ingingo 299. Umuhire Padiri Michel Sopochko, umujyanama wa roho wa Mutagatifu Faustine, nk'uko twamuvuze, asobanura iby'iyo mirasire. Padiri Sopochko aravuga ati, iyo mirasire ni ikimenyetso cya Kiliziya. Ayo maraso n'ayo mazi bihora bitemba muri Kiliziya nk'ingabire zisukura umutima mu isakaramento rya batisimu n'iry'imbabazi, kandi zikawuha ubuzima mu isakaramento ry'Ukaristiya, kandi byose bikomoka kuri Roho Mutagatifu. Umukiza wacu yahaye byose bikomoka kuri Roho Mutagatifu, umukiza wacu yahaye intumwa ze. Mu gitabo cy'umuhanuzi Malakiya, umutwe wa gatatu, umurongo wa 20, aragira ati, naho mwebwe abubaha izina ryanjye, izuba ry'ubutabera rigiye kubarasiraho, ribazanire agakiza mu mirasire yayo. Iyo mirasire rero, mirasire y'umweru n'imirasire itukura n'amasakramentu, imirasire itukura y'isakramentu ry'Ukaristiya, imirasire y'umweru isakramentu y'abatisimu. Ku ngingo y'1804, Faustina yaranditse ati, igihe gisumba ibindi byose mu buzima bwanjye ni igihe cyo guhabwa Ukaristiya ntagatifu. Buri gihe uko maze guhabwa Ukaristiya ntagatifu, numva nyisonze, kandi uko nyihawe nshimira ubutatu butagatifu. Ayo mabara rero, iyo mirasire ni ngombwa ku ishusho ya Yezu nyir'impuhwe. Ikimenyetso cya gatatu kiranga iyo shusho ni ibara ry'umukara. Ibara ry'umukara ni ngombwa ku ishusho ya Yezu nyir'impuhwe. Urumuri ruturuka kuri Yezu Kristo, urumuri ruturuka kuri Yezu ubwe, ku mwenda we, ikanzu yera. Kubera iki? Kubera ko Yezu ari urumuri rw'isi, isi yacu yuzuye icuraburindi. Yezu aratumurikira kandi akatuyobora. Tuvanye Yezu kuri iyo shusho ya Yezu nyir'impuhwe, inyuma hasigaraho umwijima gusa. Bishatse kuvuga, tuvanye Yezu mu buzima bwacu, tuzasigara turi mu mwijima. Yezu atubwira mu ivanjiri ko ari urumuri rw'isi. Yezu ati, unkurikira ntagenda mu mwijima, ahubwo azabona urumuri rw'ubugingo. Ibi tubisanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 8, umurongo wa 12. Ikimenyetso cya kane kiranga ishusho ya Yezu nyir'impuhwe ni amagambo, Yezu ndakwizera. Faustina yasabye Yezu ko yakwita iyo shusho, iyo shusho yari amaze gushushanya, yamusabye ko yayita ishusho ya Yezu umwami w'impuhwe. Yezu aramubwira ati, yego, ndi umwami w'impuhwe. Ariko ikibabaza umutima cyane ni ukubona abantu babura kwizera. Niyo mpamvu ugomba kwandika ku ishusho uti, Yezu ndakwizera. Ibi rero ushobora kubisoma mu kanyamakuru ka Mama Faustina, ingingo ya 47, ingingo ya 88, ingingo ya 327, n'ingingo y'igihumbi na 76. Amagambo Yezu ndakwizera arakomeye cyane. Yezu yahoraga abwira Faustina ko ukwizera ariko gutuma umuntu avoma ku ngabire z'impuhwe z'Imana. Nk'uko tubisanga mu ngingo y'1273, Yezu yaravuze ati, umuntu wiringira impuhwe zanjye arahirwa cyane, kuko ari njye ubwanjye umwitaho. Yezu yarakomeje aravuga ati, ndashaka ko roho ziremerewe
n'imitwaro y'ibyaha zitagwa mu mutego wo kwiheba, ahubwo zigane inyanja y'impuhwe zanjye bazizeye nk'umwana. Izo roho zitabwaho cyane. Igihe umuntu azabona ibyaha bye maze agapima uburemere bwabyo, igihe mu maso ye ububi bwose buzigaragaza, ntakajye yiheba, ahubwo mu kwizera cyangwa mu kwiringira azijugunye mu maboko y'impuhwe zanjye nk'umwana mu maboko y'umubyeyi we akunda cyane. Ibi tubisanga mu kanyamakuru ingingo y'igihumbi na 541. Yesu yasabye rero ko iyo shusho ihabwa umugisha ku cyumweru cya mbere nyuma ya Pasika. Ingingo remezo rero y'iyo shusho kubera iki igomba guhabwa umugisha ku munsi w'impuhwe, nuko ingingo remezo y'iyo shusho zijyana cyane n'amasomo ya liturujiya dusoma ku cyumweru ku munsi mukuru w'impuhwe z'Imana, aho Kiliziya izirikana ivangiri ya Yohani ivuga ibya Yezu wazutse akabonekera intumwa ze, inzugi z'aho bari bateraniye zikinze bitewe no gutinya Abayahudi. Iyi shusho yerekana umucunguzi wazutse uzanira amahoro abantu kandi akababarira ibyaha abigiriye ububabare bwe n'urupfu rwe rwo ku musaraba. Ishusho ya Yezu nyirimpuhwe rero ifite n'isezerano nk'uko tubisanga mu ngingo mu kanyamakuru kama Faustina ingingo ya 570. Yezu yasezeranyije ingabire y'urupfu rwiza abantu bose bazubaha iyo shusho, maze arababwira ati muri iyo shusho nzaha roho z'abantu inema nyinshi, bityo rero buri roho ibashe kuzijye kuyigeraho. Hari rero n'izindi ngingo zigaragaza ububasha bw'iyi shusho, kuko ni ishusho Yezu atanga umugisha. Faustina atubwira ko umunsi wa mbere iyo shusho yahawe umugisha ku mugaragaro, yabonye ikiganza cya Yezu Kristu nyir'impuhwe gitanga umugisha, ndetse abona n'ishusho itembera hejuru y'igihugu cye iyo shusho itanga umugisha. Ni ishusho rero bakristu bavandimwe tugomba kubaha, nongeye kubakangurira kuyishaka, kuyimanika mu nzu zanyu, muri za shapere, kuko ni Yezu nyir'impuhwe washatse kubana natwe, kandi iyo shusho ikazahora itwibutsa ko tutari twenyine, Yezu Kristu turi kumwe. Ndangije rero mbashimira kandi mbasaba gukomeza kwisunga impuhwe z'Imana, kwisabira twebwe ubwacu kandi dusabira n'isi yose. Mbaragije rero umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi w'impuhwe, kandi mbifurije umugisha ku Mana ushobora byose, nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.